Yesu ashimwe, ndabasuhuje, Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe. Nagarutse muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data, mu izina rya Yesu, turagushimiye, turaguhimbaje. Tugushimiye kuri Imana ibana natwe, tugushimiye kuri Imana itwitaho, tugushimiye ko tugeze aya masaha turi amahoro, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Duciye bugufi, Mwami, kugira ngo tweze utuboneze rwose, udukureho umugayo wose watugaragayeho. Mu izina rya Yesu Kristo, ukimara kutubabariza ubane natwe muri uyu mwanya wo kukuramya no kuguhimbaza. Utwemerere uyu mwanya ube umugisha kuri twe, ntube imfabusa. Mu izina rya Yesu Kristo, icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze. Dutumiye Mwuka Wera kugira ngo aganze ateke mu ruhande rwacu, ntaba ari twe Mwami, izina ryawe rishyirwe hejuru. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro ni icyawe n'iteka ryose. Amen. Tugiye gukomeza turamya Imana tunayihimbaza muri aka kanya. Reka mbabwire muri bimwe muziho, sindabona icyo yavuze gihera. Ibyo bintera gutegereza nkomeye, ko nibyo ntarabona nzabibona. Reka mbabwire muri bimwe muziho, sindabona icyo yavuze gihera. Ibyo bintera gutegereza nkomeye, ko nibyo ntarabona nzabibona. Imvugo yiwe ni ihame, tegereza umunsi n'isaha. Ubwo ari Data wabivuze, bizoshyika. N'umugabo w'umunyakuri, ibihamya birahari. Iyo yuguruye ntawe ushobora kugara. Imvugo yiwe ni ihame, tegereza umunsi n'isaha. Ubwo ari Data wabivuze, bizoshyika. N'umugabo w'umunyakuri, ibihamya birahari. Iyo yuguruye ntawe ushobora kugara. N'umugabo w'umunyakuri, ibihamya birahari. Iyo yuguruye ntawe ushobora kugara. Amen. Data mwiza, Imana ikomeye, Uwera wa Isiraheli, gitare cy'amahanga, intwari ku rugamba. Oh haleluya, aya masaha turagushimye, turaguhimbaje. Tugushimiye kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye, Nyakubahwa Imana. Oh haleluya, oh haleluya. Data mwiza, imvugo yawe ni ihame. Oh haleluya. Uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera. Ntabwo ujya uhinduka, kandi ntabwo uri umuntu ngo wicuze, nta nubwo uri umuntu ngo wivuguruze. Tuguhaye icyubahiro, Data. Uri umugabo w'umunyakuri, Nyakubahwa Imana. Oh haleluya, oh haleluya. Ibyo uvuze urabisohoza, twarakubonye, dufite ibihamya. Uri Imana igira neza, uri Imana ikomeye. Aya masaha turi imbere yawe Mwami, turakwinginze kugira ngo wongere usuke imbaraga mu izina rya Yesu, wongere utugarukeho. O haleluya, bankurikiranye ndabasengeye. Mana, biteho, bagirire neza, barwana intambara bazi n'izo batazi. O haleluya, babere ku rugamba nyakubahwa Imana. Abari bihebye bagarure mu ibyiringiro. O haleluya, bari bakwivovoteye Mwami, wongere ubagarukeho rwose, kubera ko uri umugabo w'umunyakuri, ntabwo ujya ubeshya, ntabwo ujya ubeshya, ibyo uvuze urabisohoza. Habwa icyubahiro, bana nawe bagirire neza, baye kukwizera, baye kukwiringira wenyine, baye kugufata nk'umunyembaraga, kubera ko uko wari uri kera na n'ubu ni kukiri, uko wakoraga kera na n'ubu ni kugikora. Mwami Imana, turagushimye kudahindurwa n'ibihe. Bana nabo rero, buri wese uko akwifuza umwiyereke, buri wese uko agukeneye akubone mu izina rya Yesu Kirisito. Ariko ikiruta byose, ukomeze ubarindire ubugingo. Bana nabo rero, ntubareke Mwami, ijwi ryawe ryongorera ribabeho mu izina rya Yesu Kirisito, ukuboko kwawe kubabeho, abarwayi bakize mu izina rya Yesu, abafite intimba n'agahinda ubahe amahoro mu mutima. Data, mu izina rya Yesu, abategereje urubyaro biyereke Mwami, bakorere igitangaza, abadafite akazi ukabahe mu izina rya Yesu, ushonje umugaburire rwose. Mwami Imana, buri wese uko agukeneye akubone. Bana natwe rero, ongera usuke ububyutse mu murimo wawe. Mwami Imana, muri iyi minsi abantu bararangaye, muri iyi minsi abantu bari mu bidafite umumaro, ariko turakwinginze kugira ngo wongere ubagarukeho rwose, ubakebure Mwami, ubahe kwita ku iherezo ryabo, kuko twamaze kumenya ko muri iyi si turi abashyitsi kandi hano turacumbitse, iwacu ni mu ijuru. Data, ndakwinginze kugira ngo wongere ubagarukeho, ubahe kwitekerezaho, bite ku iherezo ryabo. Mana igira neza, ongera usuke ububyutse mu itorero, ongera uhembure itorero. Data mwiza, gabanya abarimbuka, wongera abakizwa, abadahinduka ubahindure, abinangiye imitima wongera ubasange mu izina rya Yesu Kirisito, abatari bamenye Imana ubahe kuyimenya. O haleluya, abatari bakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo bahe kumwakira, kuko Yesu Kirisito niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo bagarukeho rwose. Urakoze Mwami, urakoze ko wabanye natwe muri uyu mwanya, urakoze ko urakomeza kutwitaho. Mwuka Wera naza tuzengurukire, imbaraga z'Imana zibane natwe. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro ni icyawe n'iteka ryose. Amen.